Muraho? Aho uko mudasubiza, abakobwa bo muri iyi minsi nta mico mugira. Muraho? Reba nk'utangiye kumanika amaguru, waje kumanika amaguru. Rero muri iyi karitsiye harimo ikibazo cy'abakobwa bafite imico mibi. Abakobwa bafite imico mibi, bari kurara mu nzira. Reba nk'uyu mukobwa uri kumanuka amaguru, arasuzugura, nta kintu waba bamubwira ngo akore. Reba n'ubu ngubu agasuzugura afite. Ninde wundi muzi ufite imico mibi muri mwebwe? Uzi ufite imico mibi? Vuga imico mibi yuzi. Akunda kwitwara nabi, akagenda amajoro, abantu benshi bamuvuga nabi. Ntabwo nyine, ntabwo aba afite imico mibi, ntabwo. Umva muko, umbabarire ntumbeshye, njye ntabwo njya naha amajoro. Ubu uri se mbona uri hehe? Narakubonye. Witonde, njye ntabwo njya ntaha amajoro. Narakubonye ejo bundi. Harya wowe ejo bundi ntabwo naguciyeho uhagaze ahantu? Ubwo ngubwo ntabwo ari njyewe warebye nabi. Umva, ejo bundi narakubonye uri kumwe n'abahungu batanu. Nawe ejo bundi naguciyeho saa 5. Muceceke, nabumvishe mwese, ibyanyu nabimenye, mwivuyemo. Ninde muzi ufite imico myiza muri mwebwe? Ninde muzi muri mwebwe ufite imico myiza, mubona ari umukobwa ukwiriye kuba umunyarwandakazi, ufite imico myiza? Turaguhemba, weho twaguteganyirije ibihembo. Ninde wundi muzi ufite imico myiza? Ego, uyu mukobwa, umukobwa wambaye ingofero y'agasuzuguro, uba wafimye abantu, niwe ufite imico myiza. Ahubwo ubwo wasanga nawe ntayifite, mwabivuganye. Uyu muremeza ko ayifite? Wowe turabyemeza, ariko ubundi we nta mico myiza agira. Ubwo niyo turahemba gusa. Mwebwe muri abakobwa badakwiriye kuba abanyarwandakazi. Murakoze. Njyewe mfite ikibazo. Ikibazo mfite ni uko nyine arimo arambeshyera ngo ntaha nijoro, kandi naramunyuragaho ngiye muri repetisiyo. Nyine narakubonye nese bariya Yesu, bariya abahungu mwari mujyanye guteka? Bariya n'abo dusengana nyine, twari tugiye muri korali. Kandi narabonaga bagufashe ku rutugu. Ya, urambeshyeye rwose, ushaka kuwukirishamo. Turi kuvuga, njyewe ntabyo nzi. Rero uriya mukobwa muri kumva ko ikihe gihano? Umukobwa ubeshya ko yagiye gusenga ari kumwe n'abahungu, muri kumva ko ikihe gihano? Ni ukubwigisha atarananiranye. Weho we nawe agasuzuguro kawe. Aba bakobwa babiri turabahanisha iki? Weho tubwire. Kubahana ntabwo ari wo mwanzuro, ahubwo twabigisha uburyo bajya bitwara. Ngahaguruka ubigishe. Murakoze. Ngewe inama nabagira ni ukujya bitabira ibiganiro bibera mu mudugudu byo kwigisha abakobwa. Ikindi nababwira ni ukujya birinda nyine kwitwara nabi, kuko ntabwo ari imico myiza. Murakoze. Nawe ishyireho. Babanyandikiye mesaje mu mahugurwa y'abayobozi. Nta kibazo, ubwo tuzahura ubutaha. Hello guys, ndabasuhuje, banyita Butwi. Ku bantu mutari munzi, mwandeba ku macano menshi agiye atandukanye nka Smart Comedy Umucyo cyangwa Gasaya Comedy n'izindi zose zigiye zitandukanye nka Isanamitima Seri. Turabakunda cyane. Icyo usabwa nagira ngo umfashe ni ugukora subscribe, ugakora ukazogera kugira ngo ujye uhora utubona buri kanya, ukore comment, utange amasheya menshi cyane ku hantu henshi hagiye hatandukanye. Hari videwo nyinshi dushaka kujya tubahereza. Nk'amafilimi nyarwanda, comedy zisanzwe, sinema n'ibindi n'ibindi. Mbafitiye abanyempano batandukanye nka Butwi, hagakurikiraho Gasaya, hagakurikiraho Kibwa n'abandi benshi muzagenda mubabona. Murakoze, ciao ciao.